Yes, reka ngusuze kandi mwifurize kugira ibe byiza wowe ukunda makuru n'ibiganiro bitambukano kuri Irisa TV. Twizere ko umeze neza niba utameze neza kandi wihangane muri ubu buzima niko bigenda. Uyu munsi biba byanze ariko nago bisobanuye ko nejo bitazakunda. Kura cyane usenge cyane cyane ko nk'abakristo b'uyu munsi by'umwihariko nyine nko ku cyumweru baba bagerageje bagasenga. Ubwo rero niba uzi ko wagiye gusenga twizere ko amasengesho yawe yageze ku Mana. Ariko kandi niba wihebye cyane ukaba umva ufite ibibazo bitari kugenda bikemuka, wowe komeza ukore cyane, ukore ariko ubivange no gusenga, buri kimwe cyose kizagenda neza guhera ku munsi wejo uzatangirane imbaduko icyumweru gishyashya. Twizere rero ko iki cyumweru cyagenze neza, twizere ko ababanye natwe muri iki cyumweru kuri Irisa TV mwaryohewe. Niba udukurikiye rero utari wakora subscribe ukabusoje kino cyumweru dukurikira, iki ni igihe cyo kugira ngo ukore subscribe, ufungure notification ariko kandi ukore like, share ndetse uduhe n'igitekerezo. Kimwe nuko ushobora gukanda kuri link iri hasi ya titre tukajya tubana ku rubuga rwa WhatsApp. Hari link ukandaho direct ugahita uyinguka kuri WhatsApp, aho hari abantu benshi bakunda kunyandika cyangwa muri comment ugasanga ari kwandika ngo Bosco nshaka ko tuvugana. Nabo ndi buryo twavugana, ntago nashyira nimero yanjye hano kuri screen, ahubwo ikiba gihari nuko ushobora gukanda kuri link iri hasi ya titre hanyuma tugahita duhurira kuri WhatsApp tugahita tuganira. Dore ko aba hariho nabandi batandukanye harimo abanyamakuru nka bawasiri nabandi batandukanye bose muhura umunsi ku munsi. Bimwe rero mu byo ngiye kugarukaho, so bimwe mu byo tugiye kugarukaho ngira ngo ku munsi wejo nibwo habaye Super Cup, igikombe kiruta ibindi. Ekipe ya APR cyangwa se APR FC yarimo ikina na Police FC. Umukino warangiye ari ubusa ku busa hitabazwa penalty, iyi kipe y'ingabo z'igihugu APR FC itsindwa kuri penalty esheshatu kuri eshanu. Ni penalty zahushijwe n'abakinnyi bayo bashyashya, uwitwa Dauda Youssef uyu munyagana ndetse n'uwitwa Richmond Ramtey wahushije penalty ya nyuma, maze ekipe ya APR FC itakaza igikombe cyayo cya kabiri mu gihe kingana n'ukwezi kumwe, cyangwa se twavuga ko ari nk'ibyumweru bibiri, kubera ko mu byumweru bibiri byashize iyi kipe yari muri Tanzania aho yari irimo ikina Sekafa Kagame Cup ibasha kuba nayo go itsindwa kuri finali penalty 10-9 iyi kipe ya APR FC ibasha gusezererwa. Mu gitondo cya kare twagarutse kubitwa Darkonovic uyu munyaseribe utoza iyi kipe ingabo z'igihugu, tugaruka kuri byinshi iby'abantu bamunenga. Ariko kandi nanone feta tansiyo ku bantu bari kuvuga bati wenda uyu mutoza ni umuswa. No, ntabwo ari ubuswa bw'umutoza, ahubwo twagarutse ku byo tumushinja, kwa ngo ibyo ari gushinjwa arashinjwa kuba afitemo icyo twakwita ubwiyemezi. Afitemo ubwiyemezi, uyu mutoza afite ubwiyemezi ku buryo nyine hari ibyo abafana bari kuvuga bati kuki udashyiramo abakinnyi. Uyu mutoza nakubwiye impamvu ari kugira ubwo bwiyemezi ni ukwanga kwiyempoza, we yanze kwereka ubuyobozi urwego rwe, ahubwo yereka ubuyobozi ko yaguriwe abakinnyi bari ku rwego rwo hasi ndetse yanga no kubakinisha kugira ngo natabona rezilita nziza azabone urwitwazo. Iyo niyo mpamvu uyu mutoza Darkonovic atari gukoresha abanyamahanga barimo abanyagana, abanyanigeria ndetse n'umunyamarira Mineba ndetse n'abandi banyasenegali barimo Arium Swane. Ndaje ngaruke kuri verisiyo y'abakinnyi, noneho abakinnyi bo bari gutangaza iki? Abakinnyi bo cyane cyane aba banyamahanga bashyashya bo kuba batari kubona umwanya, kuba batari kubasha gukina, bari gutangaza iki? Ibyo byose nibyo tugiye kuba tugarukaho muri iki kiganiro. Usabwa kuba warakoze subscribe ugafungura notification and then ugakanda kuri link iri hasi ya titre kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Hanyuma kandi niba uherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukaba uherereye mu gihugu cya Canada, man abantu bari kurya inoti bro, abantu bakize, amadolari ari kwisuka buri kanya, ukaba wiryamiye wagiye ngo gusenga nk'uyu munsi urabona niki, ukabona wagiye gutembera, ukabona wagiye mu kazi, man amafaranga kimena mu buryo utaruzi bro, abantu bakize korera amafaranga. Hari platform yitwa Starfish, ni platform ushobora kuryamo amafaranga. Ushobora kwibaza ngo gute, how, ni gute narya amafaranga? Nta kundi rero usibye rwose kwiyandikisha, ariko nyemerera mbanze nyuzemo iyi video urasobanukirwa byinshi bitandukanye kuri iyi application cyangwa se kuri iyi Starfish, iyi platform
iraryoshye cyane abantu bakize. Niba uherereye mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niba uherereye muri Canada, ufite inshuti iherereyeyo, ufite umwana wa buherereyeyo, murangira ahantu umuntu agomba gukura amafaranga. Tega amatwi iby'iyi video, hanyuma ku bindi bisobanuro ushobora kuza kubaza kuri iyo email iri gutambuka muri iyo video, nuko ngo email iraza gutambuka muri iyo video, video hanyuma kandi ikindi ushobora no guhamagara cyangwa se ukandika kuri WhatsApp kuri nimero nayo iratambuka muri iyo video. Reka ngaruke mu kanya tubanze twumve iby'ubu butumwa. Iki ni ikiganiro cy'impinduramo imibereho y'ubuzima, aho ibyo ahora gukora ku buntu wigishwa uko watangira kubikora ubihemberwa. Kino kiganiro ni urukurikirane rw'inyigisho tugiye kwigishwa n'abashinze Life Leadership Company. Muri iki gice cya mbere bakaba bagiye kutwigisha uko baho mu buzima bwiza wahoze wifuza, kandi bakanatwereka urubuga Starfish Platform rw'iryo shyirahamwe n'uburyo turukoresheje ubuzima bwacu mu minsi yose twakunguka cyane, bikaba ari nabyo byatugeza ku buzima twahoze twifuza. Nk'uko dusanzwe tubizi, ntushobora kuba umunyamuryango cyangwa umukozi ngo utangire guhabwa imigabane cyangwa guhembwa nta na hamwe wanditswe. Wabyumvise neza? Ntushobora kuba umunyamuryango cyangwa umukozi ngo utangire guhabwa imigabane cyangwa guhembwa nta na hamwe wanditse cyangwa nta n'umwe wakira application y'ubusabe bwawe cyangwa utaremezwa nk'umunyamuryango. Ndabasuhuje, nitwa Simon Mwanafunzi, nkabagira ngo mbasobanuye ku buryo bwimbitse ukuntu umunyamuryango wa Life Leadership n'ibisabwa kugira ngo utangire gukoresha urubuga rwa Starfish Platform. Mbere na mbere usabwa gusobanurirwa n'umukozi wa Life Leadership, ukanabaza ibibazo kandi ugatahura ukamenya ino business icyo ari cyo n'akamaro kayo cyangwa inyungu uzakuramo mu gihe uzaba winjiyemo, ukamenya icyo bizakungura n'icyo bizakuzanira. Nkiri aha ngaha nkaba nabamenyeshaga ko keretse inyungu z'amafaranga uhabwa igihe cyose ugiye guhaha cyangwa kurangura, ukaba uzanasubizwa amafaranga utanga umwaka urangiye akazana n'inyungu mu gihe cyo kuzuza amatagisi. Life Leadership ikubakira ubuzima bw'ahazaza ukazajya ku rwego rwiza, hanyuma ugahembwa ku kwezi amafaranga atubutse, kandi iyo ni inkuru mpamo. Kugira ngo ubyumve ko ibingibi ndi kukubwira ari ukuri, ntiwahakana ko abatuye isi bose bajya mu masoko guhaha, kandi buri wese aba ashaka kujya kugurira ahantu azi neza hahendutse kuruta ahandi kandi harimo inyungu. None niba Starfish igukuriraho transaction fees ukanagabanyirizwa ibiciro kandi ikanatuma usubizwa amafaranga yose bari baguciye agasubira mufuka wawe, wumva ari nde azasigara atinjiye muri Life Leadership? Nagira ngo mbabwire ko ibyo byose byoroshye kwinjira, ariko bishobora kuzahinduka. Kugira ngo winjiremo bizageraho usabwe ibirenze ibyo ubu ngubu basaba, kuko inyungu zirimo twifuza ni nyinshi. Iyo winjiye baguha badge number, nimero ikuranga, bisobanura ko abinjiye nyuma yawe bahabwa nimero ya nyuma yawe, ibyo bigafatirwaho cyangwa bikagenderwaho mu gihe ugomba kubona inyungu, kuko uko bakomeza binjira nyuma yawe birakuzamura bigatuma ugera mu ntera z'ubuyobozi, maze mu gihe ushyizemo ubushake n'umwete ukuzuza ibisabwa ukagirwa umuyobozi w'abinjiye nyuma yawe ukajya unabihemberwa buri kwezi. Niyo batuye isi bose bajya mu masoko guhaha bakajya kurangura, kandi buri wese akaba ahangayikishwa no kujya guhahira cyangwa kurangurira ahantu hahenze, bisobanura ko mu minsi iri imbere isi yose zisanga muri Starfish Platform. Reka dukomeze na registration process. Kwiyandikisha bisaba ko ufite amadolari 60 mu gihe utuye muri Amerika, waba utuye muri Canada naho ugomba ko ufite amadolari 70. Aya mafaranga uyatanga rimwe gusa ku mwaka, bisobanura ko iyo uyatanze mu kwinjira uzongera gutanga yandi umwaka urangiye, ni ukuvuga uzongera gutanga yandi mu gihe cy'amezi 12. Iyo umaze kwiyandikisha ukomeza ku ntambwe ikurikira yo kwishyura membership cyangwa kuba umunyamuryango, kugira ngo noneho umunyamuryango wuzuye wa Life Leadership. Ibi bikaba bikorwa nyuma y'amasaha 28 nyuma y'uko urangije kwiyandikisha. Iki gikorwa cyo kuriha membership gikenera amadolari 60, akaba ari n'amafaranga uriha buri kwezi iyo udashimye kugira ibindi wongeraho, kuko iyo ushaka kubikora wubaka akazuza kawe n'umuryango n'amahitamo yawe, kuko iyi ntambwe kugeza ku mushahara wa buri kwezi ugahabwa n'amahirwe yo kuzamurwa mu nzego z'ubuyobozi, kandi bikakubakira kazoza cyangwa hazaza kukugeza ku bihembo bihoraho kandi bifatika, ndavuga ibitubutse. Iyandikwa rirangiye uhabwa nimero ikuranga cyangwa se badge number y'akazi, ari nabyo biguhesha uburenganzira bwo gukora muri Starfish Platform, ugatangira ibikorwa bikugeza ku buzima bwawe wahoze wifuza. Ikiganiro cy'uyu munsi tukigarukirije ahangaha, tukaba tubasezeye tubifuriza ibihe byiza no kubaho mu buzima bwiza mwifuza naho ubutaha.
dukomeze muri ekipe ya APR FC. Iyi kipe twabigarutseho mu minsi ishize, bamwe muri bo ntibabasha kubyemera, ntibabasha no kubisobanukirwa, bakabifata nka brag, bakabifata nko kunenga ikidahari. So ariko ukuri guhari ntabwo iyi ekipe ya APR FC. Nanone fete attention, abantu nibaze kubyumva nabi, kuvuga ko ari abakinnyi batakinye ntago ari ubuswa bw'umuntu, ntago twavuga ngo ni ubuswa bw'umutoza. Hari impamvu abakinnyi badakina. Impamvu ya mbere hari ukuba abakinnyi batari ku rwego, ari nayo mpamvu nyamukuru, kuko nk'ejo rwose n'abakinnyi bagiye mu kibuga ndetse hakiri na kare, bagiyemo basimbuye yego ntibabashije kubanzamo. Ariko urareba icyo baderivarinze, icyo bafashije ekipe, ukabona n'ubundi ntacyo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, hari ukuba nyine batarabashije kugirirwa icyizere n'umutoza. Iki kibazo uyu mutoza Darkonovic agihuriyeho n'umutoza yasimbuye Thierry Forger. Ajya kuva muri APR yavuyemo yanzwe n'abafana, atanzwe n'ubuyobozi, ariko biba ngombwa akagenda kubera ko abafana batamushaka. Uyu Darkonovic nawe abafana bumvikanye bari kuvuga ngo uyu mutoza niyirukanwe nta kintu atumariye. Ibi byumvikanye rwose ku munsi w'ejo nyuma y'umukino, abafana benshi ku bitangazamakuru bitandukanye bari kuvuga bati uyu mutoza niyirukanwe nta kintu amaze. Ariko uko sukure, impamvu atari ukuri, uyu mutoza ntabwo ari umuswa, kuko urarebaje arayifite, afite umukino akina. Yego wenda nabo b'abanyarwanda ubona ko batari kuri on top batanashoboye cyane, ariko byiguze jeye urayibona ukabona ko hari icyo ashoboye. Ariko ahantu hari ikibazo ni umutoza twavuga ngo watangiye guhangana n'ubuyobozi. Kubera iki? Niba ari kwanga gukinisha abanyamahanga kubera ko ngo badashoboye, ariko waranze kubashyira mu kibuga ngo turebe urwego rwabo, ni ikigaragaza ko uyu mutoza ari guhangana n'ubuyobozi. Ibyo si byo ngiye kugarukaho kuko twabigarutseho, ahubwo tugiye kugaruka kuri verisiyo y'abakinnyi. Abakinnyi bo baratangaza iki? Ese ubuyobozi bwo buratangaza iki? Icya mbere, abakinnyi nk'umukinnyi abegereye camp, amakuru dukesha abari muri APR FC, abari hafi nyine, abakurikirana bya hafi ekipe ya APR FC, abakurikirana imyitozo ya ekipe, ndetse na bamwe mu bakinnyi nyine bo muri APR. Ikivugwa nuko abasore barimo reka tubyite depression. We yatunguwe no kuba aza muri ekipe ya APR FC, yari yiteguye kuza akabanzamo, atungurwa no kuba uyu munsi wa none yarabuze umwanya. Atungurwa no kuba yaragize te yarabuze umwanya. Ariko si uwo gusa kubera ko n'abasore barimo Richmond Ramtey, nawe urareba ukabona nyine nawe afite nyine depression yuko nyine bo baje muri APR bazi ngo ni ekipe bagiye kuza bakabanzamo. Urumva, bamwe bari banazi ko ari abakinnyi baguzwe ku bufatanye n'umutoza. Oya, ni abakinnyi baje ukwabo n'umutoza azi ukwabo. N'umutoza wahawe amasezerano y'imyaka itatu rero, ndetse na bamwe mu bakinnyi bamwe muri bo bahawe amasezerano y'imyaka itatu, uyu mutoza hari ababona akabona ko atakomezanya nabo iyo myaka yose, kandi barasinye imyaka itatu, ariko bo bakakubwira ko nta kibazo bafite. Man, umukinnyi afite amafaranga, yabonye amafaranga. Umukinnyi arakubwira ati ngende gukora ibishoboka byose ngo nange ibyishimo ku bafana ba ekipe ya APR FC, ariko nanubu yabuze umwanya. Bo bakubwira ko banatewe agahinda no kuba badashobora gukina. Umusore witwa Mamadouce ni umusore ngo ufite work rate iri hejuru cyane muri ekipe, by'umwihariko bari mu myitozo, ndetse nawe ubwe ngo atungurwa no kuba yarabuze umwanya wo kubanzamo, kuko ngo agerageza ibishoboka byose. Ariko natwe tukareba, ubu muzungu ni umukinnyi ukwiye kubanzamo. Mamadouce yicaye, Baramine baba batanabonetse kuri 18, hari ibintu rimwe na rimwe biba bitumvikana. Urumva, so aba bakinnyi bo bakubwira ko nta kibazo bafitanye n'umutoza, nta n'umutoza n'umwe bafitanye ikibazo, bitandukanye no kuri no ku ngoma ya Thierry Forger. Kuko ku ngoma ya Thierry Forger hari abakubwiraga ko
iyi kipe nyine by'umwihariko abakinnyi b'abakongo bari bafitanye ikibazo n'umutoza, by'umwihariko umutoza wungirije, ariko ababo bakubwira ko ni n'abakinnyi bafite discipline, urabareba mu kibuga igihe bagiriyemo, uburyo bavamo, n'abakinnyi ubona ko bafite discipline. Ariko guhushiza penalty zose, kuba ekipe ya PRS yaratakaje igikombe ihushije penalty zose zatewe n'aba banyagana barimo Dauda ndetse na Rich Mondelamuteye, ntabwo ari uko ari abaswa, ntabwo ari bo bakinnyi babaswa mu bateye penalty ku buryo ari bo bazihushije, ahubwo nuko ari abakinnyi nabo ubwabo batangiye kugenda bagira bate nyine batangiye kugenda revo yabo igenda igabanyuka, kubera iki? Yagabanutse kubera icyizere gike yabagiriwe, sibyo? Umukinnyi nk'uyu yaje ugomba kumwereka ko hari icyo amariye ekipe. None niba umukinnyi aje n'umuha agaciro ukumva ko asanzwe kandi ni umukinnyi waje ari hejuru, uba ugomba kumutreatinga nk'umuntu ukomeye kugira ngo nyine nawe akomeze akore cyane icyo cyubahiro wamuhaye abone ko wamwubashye. Ariko iyo utamwubashye ari naho biri gupfira, ahanini agenda atakaza concentration, akagenda atakaza icyizere, concentration ye ikagenda igabanyuka gake gake, agenda ajya kuri level yo hasi, level yo hasi gake gake, bikagenda biza ugasanga umukinnyi man, ugasanga umukinnyi yabaye umukinnyi usanzwe kandi yari umukinnyi ukomeye. So muri EPR rero igihari abakinnyi bo barakubwira ngo twe turi tayari gukina igihe cyose umutoza azatugirira icyizere, twebwe turi tayari gukora ibishoboka byose abafana bakishima. Niba mwana nabibonye abakinnyi b'abanyamahanga barajya gusimbura bajya mu kibuga, abafana ba EPR bose bagakoma amashyi menshi cyane bishimye bahimbaga bavuga bati intwaro zacu ngizi ziraje. Ariko uyu munsi wa none umutoza ntarabasha kubagirira ikize, igihari nuko aba bakinnyi mubwiye ingaruka ziraza kubabaho, izo ni ingaruka ziraza kubabaho, urumva? Aba bakinnyi b'abanyamahanga ibiraza kubabaho nibyo byibingiwe, ari nabyo nashyize muri titre kugira ngo tuze tunagendane. Ari nayo mpamvu nkushishikariza ko niba ukunda ibiganiro byacu ukajya ubona titre, wowe ujye ukurikira ikiganiro cyose umenye titre, umenye ngo aha ngaha ntago tuba tuje kuvuga ngo match ngo APR ngo yatsinzwe, ntago ari byo tuba tuzanye, twebwe tuba tuzanye bya bindi ubutari bubashe kubonesha amaso yawe ubusesenguzi. Ibi bintu bitatu bigiye kuba ku bakinnyi ba APR SC igihe cyari cyo cyose, hatagira igihindu. Icyambere, aba bakinnyi bagiye gutakarizwa icyizere n'abafana ba APR n'abakunda umupira wo mu Rwanda ndetse n'abandi bakurikirana ruhago muri rusange, yewe n'izina ryabo risubire hasi. Aba bakinnyi b'abanyamahanga bagiye gutakarizwa icyizere, urwego rwabo rugiye hasi. Icyo ni icyambere, gutakarizwa icyizere nawe ubwawe ukitakariza icyizere, icyo nicyo kintu cyambere kigiye kuba kubukura aba bakinnyi nyine b'abanyamahanga. Kubera iki rero? Ushobora kwibaza ngo kubera iki baratakarizwa icyizere? Kubera ko nyine umutoza yanze kubashyiramo, ntago turi kubasha kubabona. Twese turi buze gusupporting umutoza, tuvuge tuti umutoza arabibona ko nta rwego bagize bate bafite. Nicyo turabona twebwe. None se turanenga umutoza? Uyu mutoza riga ntago yari yagira rezultatire, uyu mutoza ntago yari yatsindwa bikabije ku buryo wajya kuvuga yatsinzwe ryari? Nta game nimwe aratsindwa usibye yasimba, nta game nimwe aratsindwa usibye yasimba, nta gikuba cyacitse. Ahubwo icyo twe turaza kurebaho niba abanyamahanga, ninde ugomba kubempoza, ugomba kubagaragaza n'umutoza? Natabagaragaza biragenda bite? Turabatakariza icyizere tuvuge tuti nta kintu cyarimo kuko ntacyo twabonye. Ikindi kandi nabo baritakariza icyizere, urwego rwabo rugiye hasi. Ikindi kintu cya kabiri kiraza kuba kuri aba bakinnyi b'abanyamahanga, baraza kwangwa n'abafana, baragera aho bangwe n'abafana. Muri APR umwaka ushize habaye ikintu gitangaje, umusore witwa Salomon Banga Binjeme yari umudefanseri w'umunyakameruni, yego w'umunyakameruni wakiniraga ikipe ya PRS. Mu mikino mike yagiye abasha gukina twagiye tubona urwego rw'ukuntu ruri hejuru, buri wese akavuga ngo uyu ni umukinnyi urenze abadefanseri b'abanyarwanda bose ndetse n'abandi badefanseri abaribo bose bo mu Rwanda. So igihari rero uyu musore witwa Salomon Banga Binjeme
yari umudefanseri buri wese areba akavuga ati uyu niwe mudefanseri mu Rwanda twari dutekereje. Muri game nye yashoboraga gukina twese twareba urwego rwe tukavuga tuti ni umukinnyi mwiza. Uwitwa Thierry Forger aravuga ati oya ati wapi, ariko at the end of time uyu mukinnyi byaje kurangira agiye mu kugenda abafana ba Peri baramukunda pe baramukunda koko baramukunda bimwe bitavugwa. Ariko ibi byatumye binakurura urwango kuri Thierry Forger. Uyu munsi wa none uyu Darikonovic hari abo yashyizemo, ariko n'ubundi twe turi kureba revo tukabonira sanswe kubera iki yatumye batakaza icyizere, ari nabyo biraza gutuma bamwe mu bafana ba PLS by'umwari ku nkuko tuba turi kuvuga tuti uyu mukinnyi nta kintu yatweretse, umufani yabyumvishe we nta narize nyinshi ashyiramo atubwo ni umuswa nyine. Kandi umukinnyi ashobora kutakwereka nyine nje niba nje nkakugango rinchumondira mfite nta kintu yakoze mu mukino boraza ukantu kango ndi kumuse byandi kumwe nese mvuge ko ari cyo yerekanye kandi atakerekanye. Ahubwo wowe mufana vuga ngo uyu ni umupira uyu munsi byanze ariko ejo bizakunda. Iyo ni introduction yanjye mundo ndayikunda cyane, ntago bisobanuye ko uyu munsi niba byanze ejo bitazagira gute ejo bitazakunda. Uko niko biba bimeze. So rero igihari ni ikihe? Igihari ni iki ngiki? Ekipe ya APR FC ibi iki kintu kiraza kuba ku bakinnyi b'abanyamahanga gutakarizwa icyizere kwangwa n'abafana nabo kandi batakaje agaciro, kuko nk'ubu ba Apam Asong Bemo n'umukinnyi kipe yari yose muri Afrika rwose kereke yabuze umukinnyi ntiyamwifuza kubera iki yaraje nyina tagaciro sibyo. Uwapfuye kwigaragaza Eden Shaibu umusaruro yarawubonye yaragiye niwe munyamahanga wenyine wigaragaje, undi ni Victor Mbauma nawe umusaruro arawufite kuko muri EP yararacyabanzamo aracyafite icyizere. Iyo umukinnyi adakina atakarizwa icyizere nawe agatakaza icyizere atakaza agaciro ndetse n'abafana bakamwanga iyo atitwara neza cyangwa se iyo atanakina sibyo. Ibyo ni ibintu bitatu biraza kuba ku bakinnyi ba PLS. Nyabu na mugenzi wanjye Darikonovic nkuhaye ubutumwa, gerageza ufashe aba bakinnyi bagaruke tubarebe mu kibuga utubwire uti nibashoboye twababonye tuvuge tuti ntacyo tugushinja. Naho igihe abakinnyi baguzwe amamiliyoni nk'ayo twumvishe bakaba batari kubasha gukina ntago uzatubwira ngo nibari ku rwego, gute batari ku rwego kandi baraguzwe tubona n'amaprofile yabo. Ariyum Swane ni umudefanseri mwiza muri shampiyona ya Senegal. Dawuda ni umumediateri mwiza muri shampiyona ya Ghana. Richmond Ramteye ni umumediateri mwiza muri shampiyona ya Ghana. Izo shampiyona zose ziturenze. Lamine Ba ni umukinnyi mwiza muri Mali. N'ikimenyimenyi ni umwe mu batekerejwe mu mikino ya Olympique iyi kipe y'igihugu ya Mali yari yitabiriye mu Bufaransa sibyo. Godwin Odibo na Chidiebere Nwabodo aba ni abasore beza muri shampiyona ya Nigeria, shampiyona ikomeye cyane muri Afrika. Bamwe ibaza umuntu w'umushampiyo guturuka muri Enugu Rangers ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona, umushampiyo kandi w'umustata ubanzamo atari kuvuga ngo aba mu ikipe ubanzamo apana babandi bariyo batagira profile abanzamo, ariko uyu munsi wa none uraza kudusobanura ngo ni umuswa gute. Uwitwa Mamadusi ni rutayizamu mwiza wa ikipe y'igihugu ya Mauritania, ni umukinnyi mwiza witwara neza, ni umukinnyi ufite urwego ruri hejuru. Uyu munsi wa none uratubwira ute ko ari umuswa? Ni umukinnyi wa ikipe y'igihugu, abo ba muzungu si n'abakinnyi ba ikipe y'igihugu bihoraho muri ikipe y'igihugu amavubi aciriritse. Nshimiyimana Yunus si umukinnyi nta game n'imwe y'amavubi yari yakinamo muri ikipe nkuru. Uwo Ariyum Swane ni umukinnyi mwiza muri shampiyona ya Senegal, yego naga ari umukinnyi mwiza mu ikipe y'igihugu ya Senegal, ariko afite abihuriyeho n'abantu benshi kuko muri Senegal kugira ngo ukandagire muri ikipe yawe y'igihugu man bisaba indirevu, nta nubwo yaba ari kuri urwo rwego ngo akandagire mu Rwanda no muri East African ntiyapfa gukandagiramo, nizo za yanga ntago zapfa kwipima. Umukinnyi wa ikipe y'igihugu ya Senegal ubanzamo
sinje kukubeshya ntago yakwipima. So ngai nguko ibyo nibyo tugarutseho, turaza kuzana indi version noyo y'ubuyobozi mu kiganiro kindi turi buze gutambutsa. So nge nitwa Jean Bosco Bayisenga, aha ni kuri Irisa TV. Twizere ko amaze gukora subscribe, niba utarayikora yikore kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ndagushimiye cyane.